Uza mu izina rya Yesu abadukurikiye kuri Baraka TV. Amazina yanjye nitwa Uwingabire Trifina, ndi mu mama mfite abana batanu, abakobwa babiri n'abahungu batatu. Nsengera muri Angilikani, ndi umurokore ndakijijwe, ndashima Imana inyemereye kubana namwe uyu munsi wa none. Imana ni ihimbazwe. Nge ngo tuganire ku magambo y'Imana iyi minsi maze iminsi mbwira. Amagambo meza cyane, amagambo yo guhumuriza abantu, amagambo yo kugarura abantu bafite imitima iri kure, amagambo yo kugira ngo ugaruke wegerane n'Imana, amagambo yo kuguhumuriza, amagambo yo kukwereka ko Imana idukunda kandi ituzi, tuzirikana, itwitayeho. Izina ry'Uwiteka Imana nirihimbazwe. Imana nishimwe, Imana ihimbazwe cyane. Maze iminsi nsenga Imana impa amagambo yo mu bacamanza igice cya gatatu umurongo wa 15. Ni amagambo tugiye kuganiraho, ni amagambo meza yambereye mashya, ni amagambo afite aho yankuye naho yanshize. Ndagira ngo twese hamwe tuyarebe, tuyaganire. Ni amagambo ari bukugarure, akagarura umutima wawe, ukagaruka ku Mana, ukagaruka mu masezerano, ukumva ko Imana ikwitayeho. Amen. Ni amagambo Imana isa naho impaye mu minsi nari mfashe yo gusenga y'ibyumweru bibiri, ngeza ku bantu bose, ku bantu basenga. Yewe niyo waba udasenga ariko Imana iragukunda. Nagiraga ngo rero tuyaganireho aya magambo, agufashe kugaruka ku Mwami Imana, wumve ko Yesu agukunda kurusha ukuntu abantu bagukunda. Icyo bari kibi cy'Imana. Ni abacamanza ibice bitatu umurongo wa 15. Nagira ngo mumfashe twese tuyarebe, tuyaganire, wumve aho agiye kugukura naho agiye kugushira n'agiye kukugarura. Muri iyi minsi umaze iminsi mu bwihebe, iyi minsi umaze iminsi mu gahinda, iyi minsi umaze iminsi mu marira, iyi minsi umaze iminsi wumva ko Imana yagutaye, yakwibagiwe, iyi minsi umaze iminsi ubona ko Imana itakikwitayeho, ariko njye kukubwira ngo Imana ikwitayeho. Haleluya. Imana ikwitayeho, Imana iragukunda, Imana irakureba aho uri mu marira, mu maganya, mu gahinda. Imana ikwitayeho. Nshuti y'umusaraba, komera, komera, Imana iri natwe. Icyubahiro kibi cy'Imana. Haleluya. Imana nihimbazwe, Imana itwitayeho. Reka ayo magambo tuyasome. Hanyuma Abisirayeli batakambira Uwiteka, abahagurukiriza umuvuni. Yesu ashimwe cyane. Abisirayeli batakambira Uwiteka, baramutakambira bari mu kaga, bari mu marira, bari mu gahinda. Uwiteka abahagurukiriza umuvunyi. Umuvunyi iyo ahagurutse aza gukemura ibyanze gukemuka. Umuvunyi iyo ahagurutse aza kuringaniza ibitaringaniye. Menya ngo nawe uri gusenga, uri gutakambira Uwiteka, aguhagurukirije umuvunyi. Icyubahiro kibi cy'Imana. Umuvunyi aje mu byawe. Humura, garura umutima. Imana iragukunda, Imana iri nawe, Imana yumvisha amasengesho yawe, Imana yumvisha gutaka kwawe, Imana yabonye ayo marira uririra mu buriri, Imana yabonye ayo marira uririra aho usengera, Imana yabonye ayo marira uririra mu cyumba runaka, Imana yabonye ayo marira. Icyubahiro ni kibi cy'Imana. Yesu ashimwe. Haleluya. Abisirayeli batakambira Uwiteka, Uwiteka bahagurukiriza umuvunyi. Umuvunyi arahaguruka. Ndagira ngo nkubwire ngo uyu munsi umuvunyi arahagurutse. Uyu munsi umuvunyi ahagurutse mu byawe, bya bindi bimaze imyaka, bya bindi bimaze igihe kinini. Imana ntiyita ko bimaze igihe kirekire. Uyu munsi wa none yitariki Imana iguhagurukije umuvunyi. Humura. Amen. Icyubahiro kibi cy'Imana. Reka tuzamure icyubahiro tugihe Yesu, ko aduhagurukirije umuvunyi, ko yumvishe gutaka kwacu, ko yumvishe gusenga kwacu. Ahuri Imana yumvishe gutaka mu gihugu urimo, Imana yumvishe gutaka igihugu uherereyemo, akarere urimo, umurenge urimo, Imana yumvishe gutaka. Icyubahiro ni kibi cy'Imana. Imana yacu nihimbazwe. Imana ihagurukije umuvunyi mu byawe. Komera, komera nshuti y'umusaraba. Wararize, wararize. Ayi Imana ndimo senga, Imana yampaye aya magambo, irambwira ngo yajyanira abantu banjye. Ubabwire ko mpari, ubabwire kuko nakoraga cyane ariko nyikora, ubabwire ko navugaga ariko nyivuga, ubabwire uko nasohozaga ariko nyisohoza, ubabwire uko nitaga ku bantu, uko nitaga ku Bisirayeli. Bagowe,
bikomeye bafite amarira bafite ikibazo ko ariko nabandi mbitayeho wikuka umutima nibigukura umutima wahuye na byinshi bigukura umutima wahuye n'amagambo mabi wahuye n'ibicantege wahuye n'abakunyega wahuye wahuye n'abagukomeretsa umutima ariko nkuzaniye amagambo akubwira ngo abisiraheli batakambira uwiteka hanyuma uwiteka arangije abahagurukiriza umuvunyi umuvunyi arahaguruka ajya mu byabo umuvunyi arahaguruka arabiringaniza nawe ibyawe Yesu arabiringanije haleluya haleluya Hallelujah! Ibyawe Yesu arabiringanije. Ibyawe Yesu arabikemuye. Ibyawe Yesu arabikoze. Igikuru nuko muho umutima. Umutima wawe ni wakeneye gusumba ibindi byose. Muho umutima arahari. Mwegereza umutima. Umutima wawe wuzane. Va mu byurimo, va mu gahinda wahezemo. Va mu maganya, va mu marira. Umutima wawe wugarure, nuwugarure kuri Yesu. Yesu aracyakora nshuti y'umusaraba. Yesu aracyakiza. Yesu aracyatabara. Nuko abisiraheli bararira. Barangije baratakamba. Yesu arangije arabitegereza. Baramubwira bati Yesu turarushe tubigenze dute arababwira arabahumuriza arababwira ati mbahagurukirije umuvunyi amen haleluya hayi mbega amagambo ndyoheye mbega amagambo yanejeje mu mutima mbega amagambo Yesu yampaye inshuti itaguha muvandimwe ataguha mu muryango bataguha amagambo meza cyane amagambo yankomeje umutima nuko baratakamba bararira ukomeze uhasoma aho hantu ukomeze ubikurikire neza ukomeze ubyumve nuko barangije batakambiye Uwiteka bumvise arababwira ati nimuhumure ibyanyu nabyumvishe reka mbazanire umuvunyi inshuti y'umusaraba hayi reba umuvunyi nawe umuvunyi yahagurutse akajya mu karere no mu murenge asiga byose abirangije reba umuvunyi yahagurutse akajya mu ntara umuvunyi asiga birangije reba yagiye mu mudugudu asiga byose abikemuye nuko Uwiteka arangije aratubwira ati nimuhumure nambara mwanyuzemo ndazizi bigeragezo mwahuye nabyo wararwaye bikomeye hayi uheza mu bitaro maze igihe kintawe ukwitaho maze igihe kintawe ukureba maze igihe kinini ntawe ugusura umaze igihe kinini wicuza wibaza ngo mbese Yesu aranzi ariko ntuzaniye amagambo aguhumuriza Uwiteka ahagurukije umuvunyi muri cya kindi haleluya ahagurukije umuvunyi muri cya kindi cyananiranye ahagurukije umuvunyi muri cya kindi utakitekerezaga ko cyakoreka ahagurukije umuvunyi muri cya kindi wari uzi ko kitaba ahagurukije umuvunyi muri cya kindi cyakunaniye Uwiteka arababwira ati reka mbahagurukiriza umuvunyi nubisoma neza uri buze kubyumva ibyo byarandyoheye ndavuga ngo Mana uhimbazwe wowe utureberaho aho tutareba wowe udutekerereza wowe uturebera ukatugererayo ayi ubwo uduhagurukirije umuvunyi ntacyo tukibaye amen cyubahiro ni kibi cy'Imana izina ry'Uwiteka Imana nirihimbazwe Mana yacu nishirwe hejuru ndagira ngo nkubwire ngo humura muri bwa burwayi bwanze gukira ya kanseri yanze gukira ya ndwara yananiranye Uwiteka ahagurukije umuvunyi ayi ayi Uwiteka aguhagurukirije umuvunyi komera Uwiteka aguhagurukije ukemura ibyo bibazo Uwiteka ahagurukije ukuberayo Uwiteka ahagurukije ukuburanira muri rwa rubanza rwananiranye Uwiteka ahagurukije ukurengera Uwiteka ahagurukije ugutabara Uwiteka ahagurukije ambe arahagurukije amen cyubahiro ni kibi cy'Imana Mana nishimwe Mana nihimbazwe ayo niyo magambo Imana yampaye bambwira ngo gende umbwirire abantu banjye bambwire bararushye bambwire bariganyiriye bambwire bararabarira agahinda ni kose abantu barihebye muri iyi minsi bazi kuko Imana yakoraga kera atari kugikora bazi ko Yesu atagikora imirimo n'ibitangaza bazi ko Yesu yasinziriye ariko nje kukubwira ngo ntabwo asinziye nje kukubwira ngo arakureba nje kukubwira ngo arakuzi nje kukubwira ngo akwitayeho Haleluya! Ikibazo utabwira umuryango ngo ugikemure icyo yasaje kugikemura ahagurukije umuvunyi icyo utabwira inshuti n'imiryango ngo bagire icyo bagikoraho Yesu ahagurukije umuvunyi icyo baro ni kibi cy'Imana Imana yacu nishirwe hejuru Imana yacu nihimbazwe ayikomera garura umutima umutima wawe nuwuzana werekeze kuri Yesu Yesu arongera arambwira umbwirira abantu banjye ayi dore mu mwanya wo kunyizera bizeye ibigirwamana mu mwanya wo kunyizera bizeye izindi mana
ndagira ngo nkubwire nchuti yanjye reka izindi mana ntacyo zakumarira abapfumu n'abakoniko ntacyo bakumarira ihandu urimo wirukanka ntacyo hakumarira izere Yesu zana umutima wawe ntaho Yesu adakora ntabyo Yesu ananiwe ntacyo Yesu atarangiza ndagira ngo nkwinginge mu byakunaniye mu byurimo ibigirwamana n'iby'ubusa niko umuririmbyi yaririmbye Imana rurema niyikomeye ibigirwamana n'ubusa Imana rurema niyikomeye zana umutima wawe aguhagurukiriza umuvunyi iyi sahara muhagurukije mwakire mu mutima aho uri hose mwakire muri bya bindi wagerageje bikanga waracuruje birananirana ariko Yesu ahagurukije umuvunyi uwo rurangura ugahomba Yesu ahagurukije umuvunyi muri bya bindi byose ndakwinginze ndakuhendahenze ndakwinginze Yesu mwakire nk'umukiza Yesu mwakire nk'urangiza byose Yesu mwakire n'umunyamumaro kuri weho Yesu mwakire afite byinshi yagukorera inshuti zitagukorera imiryango itagukorera yemwe nubwo wabavutse akomeye ntacyo bakumarira ariko Yesu tumwizeye haleluya tumaje kumva ko ahagurukije umuvunyi umuvunyi arahagurutse aje muri bya bindi aje muri ibyo ngibyo umuvunyi arahagurutse aje kuguha urubyaro umuvunyi arahagurutse aje kukubwira ngo humura umuvunyi arahagurutse utwara inda zivamo umuvunyi arahagurutse aje kukubwira ngo witeka arambwiye ngo nze mbirangize haleluya cyubahiro n'ikibici imana umuvunyi arahagurutse wararwaye baranga urivuza urirukanka ujya mu mahanga ariko nkuzaniye iri tangazo rivuga ngo ufite Yesu abafite byose ufite Yesu n'umurengezi ufite Yesu n'umutabazi ufite Yesu ufite Yesu n'inshuti ikomeye cyane ufite Yesu ntabwo ahomba hayi ufite Yesu arunguka ufite Yesu agira ubugingo buhoraho ufite Yesu amubera byose Yesu haraho uri busome hepfo ngaho avuga ngo aramuhagurukije arangiye kumagurusa atwariye imoso cyobara n'ikibishima abandi bamenyeye gutwara intwaro bagatwarira indyo ariko wa atwariye imoso haleluya bivuga ngo aje bidasanzwe bivuga ngo akoze bidasanzwe bivuga ngo atandukanye n'abandi kuko ahagurukijwe n'Uwiteka kuko Uwiteka yabonye amarira Uwiteka yabonye agahinda Uwiteka yabonye amaganya watewe n'umugabo watewe n'umudamu watewe n'urubyaro wabyaye watewe n'abavandimwe watewe n'abo musengana watewe n'abo mubana ariko nzanye amagambo Uwiteka mpaye aguhagurukije umuvunyi ahagurukije umuvunyi aje muri ibyo byose byagushoreye aje muri ako gahinda muri ubwo bwigunge hayi iyo ntimba ufite ku mutima iyo ngiyo umuvunyi arahagurutse nshuti y'umusaraba byakire umuvunyi arahagurutse araje kandi aje kubirangiza cyubahiro n'ikibici imana izina ry'Uwiteka Imana rihimbazwe haleluya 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 imana yacu nishimwe imana yacu nihimbazwe imana yigeze kumbwira yambwira ngo nzakubera umubyeyi yambwira ngo nzakubera abantu batakubera yambwira ngo kandi nzakugerera abantu batakugerera uwo ni umuvunyi yaritumye imana nihimbazwe akira ubutumwa arahagurutse kandi atwariye imoso bidasanzwe izina ry'Uwiteka Imana rishirwe hejuru nshuti yanjye mwizere mwakire Yesu arakora Yesu arahari Yesu aratabara Yesu araruhura ayiwe mwakire munezerwe uzura umwuka wera mwuka wera aracyahari mwuka wera aracyakora imirimo mwuka wera aracyategeka mwuka wera aracyakiza indwara mwuka wera agera aho tutagera ariho aratunihira kuri data aho aratunihira ataba Yesu bigatuma Yesu nawe avuga ati reka mpaguruke njye gukemura kiriya kibazo amen izina ry'Uwiteka Imana nirihimbazwe reka mpaguruke mugire mu rubanza reka mpaguruke mu inshuti n'abavandimwe bidatangwa n'abantu reka mpaguruke yabaye incike reka mpaguruke njyewe mubwire ko nzamubera umubyeyi reka mpaguruke aho abantu bamwanze mubwire ko njye mukunda reka mpaguruke hahandi adafite ahasambira njye mubwire ko ndi nawe haleluya akiri uwo mufasha imana nihimbazwe njye kukubwira ngo Yesu aragukunda njye kukubwira ngo Yesu arakunezerewe njye kukubwira ngo Yesu aragushaka njye kukubwira ngo
nje kukamina hadesanse atari bene adovaya nje kukubwira ngo nemeko televoa umva umuntu bw'Imana umva iby'abantu batakumarira ko Yesu yabikumarira umva iby'abantu bataguhereza ko Yesu yabiguha cuti yange ngwino tumusange ngwino tumwegera aracyakora ngwino icyo usabwa ni umutima wawe zana uwo mutima Yesu arawushaka zana uwo mutima Yesu arawukeneye ukuri yo waruri ukure muhandi muyindi si warurimo ngwino ujye munsi ya Yesu ngwino ujye munsi y'Imana ngwino wibikira ubutunzi bwawe ahingese n'inyenzi bitabasha kugera nta handi ni mu ijuru ryera haleluya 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 ibikigwa mana nibyo busa Imana irema niyikomeye ngwino waba uri mu bitaro ngwino egera Yesu aracyakora egera njubikubwira narwaye umutima ngwara umutima urahagarara bavuzaga ingoma nkikubita hasi bavuzaga ingoma humva umutima ugiye gusosokamo ariko Yesu igiye kimwe aransanga arambira ngo mwana wanjye hamwe nuko nkorera ngiye kugukiza umutima kugira ngo umvugire Imana nihimbazwe haleluya haleluya nje kukubwira Yesu nabonye uyu Yesu yanyijije mfite imyaka 14 ubufite 43 nje kukubwira Yesu nabonye rero ngwino kuri Yesu ahagurukije umuvunyi ngwino kuri Yesu akubera awutibera ngwino kuri Yesu akugerera utagera ngwino kuri Yesu akumara intimba n'agahinda ngwino kuri Yesu akugarurire bya bindi byose wanyazwe ngwino kuri Yesu aguhereze ibigira umumaro ngwino kuri Yesu ahi ibyambe ngwino kuri Yesu amen haleluya cyatuye umusaraba ngwino kuri Yesu Yesu arambira ngo genda ubabwire bararushye kandi bahuye nibibakura umutima kandi bahuye nibibacantege kandi bahuye nibabwira ngo mwebweho kandi bahuye nibibanyega bahuye nibibabwira ngo ntibizemera bahuye nibabwira ngo ntibizakunda bahuye nibibabwira ngo mwebwe ntaho muzava naho muzajya wahuye nibikubwira ngo weho ntabwo uzarengaho mu muryango iwanyu ntibajya biga wahuye nibikubwira ngo mwebweho ntacyo muzimarira ariko nje kukubwira Yesu hagurukije umuvunyi Yesu hagurukije umuvunyi muri rya bindi babandi bavugaga ntabwo byitayeho Yesu hagurukije umuvunyi kubera ko agukunda Yesu hagurukije umuvunyi kubera ko agushaka Yesu hagurukije umuvunyi kubera iryo jambo rireba mu bacamanza ibice bitatu uhere ku murongo wa 15 wenda usome uwo murongo wonyine gusa uwo ngura urabaye Imana nihimbazwe hahandi bakubwira ko ntaho uzagera hahandi bakubwira ko nawe mu muryango wanyu bidakunda hahandi bakubwira ko bitazemera hahandi bakubwira ko ese wewe wicara n'abakomeye hahandi bakubwira mbese wagera aho uva naho ugera bijye byemera kubera ko Yesu aduhagurukirije umuvunyi kandi umuvunyi yaje mu karere byose arabirangiza amen haleluya haleluya ngwino kuri Yesu cuti yanjye ngwino kuri Yesu mbabarira uze twegere Yesu mbabarira uze dusenge mbabarira uze dukunde Yesu dukunde Imana n'umwana n'umwuka wera mbabarira uve mu byurimo ibyari biguhugije n'ubireke warakijijwe usubira inyuma Yesu arakwinginze ngo ngwino wahuye nibiguca intege wahuye n'amagambo menshi usubira inyuma ariko Yesu arakubwira ngo aragushaka ngwino ufate ubwami bw'Imana ngwino wegere Yesu aragukunda Yesu aragushaka Yesu arakwishimiye ngwino wahuye n'abagucira imanza Yesu arakubwiye ngo ngwino umuririmbyi araririmba yuzura umwuka wera arahimbaza ngo Yesu arusha abandi bose kudukunda arusha uko inshuti zikundana naho inshuti zose zatuhana ariko Yesu ntabwo azatureka Imana nihimbazwe cyubahiro ni kibi cy'Imana nagiraga ngo nkubwire ngo Yesu arusha abandi bose kugukunda va muri ako gahinda rero barakwanzura babara baraguciye urababara barakuvuza urababara barakugambaniye urababara bakwirukanye ku kazi urababara baguciye intege urababara wararwaye urababara ngwino Yesu arusha abandi bose kugukunda Imana nihimbazwe Yesu arusha abandi bose kugukunda Yesu ni inshuti yawe muri mbyaro mbyo ngo Yesu ni inshuti yanjye sinzamureka
yangiriye neza sinzamureka ayiha Yesu ni inshuti yanjye inshuti yanjye Yesu ni inshuti yanjye sinzamureka yangiriye neza Imana yacu ishimwe kandi Imana yacu ishirwe hejuru Imana yacu nihimbazwe cyubahiro n'ikibikimana Yesu aragukunda cyane Yesu aragushaka Yesu arakwishimiye amena haleluya haleluya twamuvaho tukajya hehe ko ari ufite amagambo y'ubugingo ko ari utuzi kuruta uko abantu batuzi ko ari utwitaho ko ari utumenyera buri kimwe cyose naguhendahendaga ngo ngwino nakwingingaga ngo vayo wayagarukiraho ngaho mutima wawe nuwuzane nuwuzane kuri Yesu ngwino kuri Yesu biremera ngwino kuri Yesu birakoreka nshuti yanjye ngwino kuri Yesu haleluya ngwino kuri Yesu Yesu arashoboye Yesu Yesu arabatura nta cyaha Yesu atababarira woya wahuye n'ibiguca intege bikubwira ko ibyaha wakoze ari byinshi udashobora kubabarirwa ariko ngwino kuri Yesu imbabazi zirahari Yesu arababarira Yesu aratabara Yesu araruhura ngwino kuri Yesu nta cyaha na kimwe Yesu adasiribanganya kandi yaravuze ngo ibyo byose ndabyeza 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 cyane ndabihindura umweru bise na sherege ngwino rero ngwino kuri Yesu ngwino kuri Yesu niho duherwa imbabazi nshuti umusaraba ngwino umwegere aho waba uri hose waba uri mu mahanga waba uri mu rugo byo hanze waba uri mu Rwanda ngwino kuri Yesu byose biremera ngwino kuri Yesu akuruhure ngwino kuri Yesu va mu bwihebe wagize va mu maganya n'agahinda wagize intekerezo mbi wagize inzozi mbi inzozi zikujyana kure watekereje byinshi ucika intege watekereje imiryango ikujyana kure ariko siga imiryango nshuti yanjye reka imiryango iyo yihorere muryango twabonye ni Yesu kandi Yesu yaratubwiye ngo ubwo njye kurangiza byose ubwo twamubonye arangiza byose rero ngo n'ibyaho birangize haleluya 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 Yesu yageze mu mutima yageze mu mutima ntukira abandi manza yageze mu mutima ayi wumva kubabarira yageze mu mutima wumva amahoro yo mu mutima yageze mu mutima arakuruhura yageze mu mutima wumva isoko y'ibyiza iri muri weho wumva kuririra abandi kandi wumva ko rwose ari muri weho ukamwiyumvamo mu ngendo yawe ukagendana nawe mu bitekerezo ukagendana nawe mu migambi yawe ukagendana nawe muri bwa bucuruzi ukagendana nawe hahandi ubona ko weho ntacyo wakwishoborera akira Yesu ni umwami mwiza haleluya akira umwuka wera arangije bavuga ngo ngiye mu ijuru ubwo ngiye mu ijuru simbasize nk'imfubyi mbasigiye umufasha uwo mufasha ni umwuka wera kandi ni uw'isezerano azabana namwe azabagirira neza azabakomeza azabahumuriza haleluya haleluya azabigisha azabigisha kuva mu cyaha azabigisha kureka kamere z'isi azabigisha azababatura tumaje kubona uwo mwuka wera rero nta kindi aratunira kumanwana n'injoro aradutakira uwo ni umwuka wera udutakira kuri data na data nawe ati nanjye nkimara kubibona reka mpagurutse umuvunyi amen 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 haleluya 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 arangije ati reka mbahagurukirize umuvunyi kubera ko adutakira amanwana n'injoro akatugererayo natwe twabonye umwuka wera nimuhumure ntacyo tukibaye habaye subishimira izina rye ryiza kandi rijya ribamara umubabaro rikabatinyura imana nihimbazwe riragutinyura muri bwa burwayi riragutinyura riragutinyura ntawurebyeho riragutinyura muri bya bigeragezo riragutinyura muri za ntambara ba Yesu bishimira izina rye ryiza rijya ribamara umubabaro kandi rikabatinyura byose biva mu gusenga nshuti yanjye byose biva mu kwegerana n'Imana byose biva mu kugirana ubusabane n'Imana byose biva mu kumva ufite umutima umenetse kandi ushenjaguritse byose biva mu kumva ko Yesu ari kumwe nawe Imana nihimbazwe nakwingingaga naguhendahendaga ngo wegere Yesu kuko ariko witeka Imana muri iyi minsi yarambwiye ngirira abantu banjye bambwirire ngo begere Yesu
bambwirire ngo nibaze ndabashaka, bambwirire ngo nibangarukira nange ndabagarukira. Haleluya, haleluya. Bambwirire ngo yemwe abarushye n'abaremerwe nimuze munsange nange ndabaruhura kuko nitwa Uwiteka. Nange ndabakuraho iyo mitwaro yabo bikoreye. Haye, zana ibikurusha, zana ibikuremereye, zana ibikugoye, zana bya bindi utekereza ukara rudasinziye, zana intimba zawe, zana yo maganya, zana ko gahinda, zana ubwo bwihebe, zana ubwo businzi bwakonaniye, zana ubwo busambanyi bwakonaniye, zana ubwo bwigunge, zana ibyakunaniye, zana ibyo biyobyabwenge byakunaniye, zana ibyo byose, Yesu abigukureho, Yesu akuruhure, ubone amahoro mu mutima. Amen. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Bizane muri Yesu ntabwo ananirwa. Bizane muri Yesu byose arabishoboye. Bizane muri Yesu byose ajya bikuraho. Ibyo byose ubone ko atabigukuraho. Bizanire Yesu. Yesu akugirire neza. Yesu akuruhure. Yesu ni umwami. Yesu aratabara. Yesu arakora. Yesu akora aho abantu batakora. Uko niko natangiye nkubwira. Hahandi wumva ko ntacyo mbese muri wowe wamajije kwiheba, wamajije kwiyumva ko byawe byarangiye, ariko haracyari ibyiringiro. Ngwino kuri Yesu nta kimunanira. Imana yacu nihimbazwe. Cyubahiro ni kibi cy'Imana. Nuko umuririmbyiza umwuka wera abango ba Yesu bishimira izina rye ryiza. Rijyari nawe uri uwa Yesu. Ninde wakubwiye ko turuwaye? Uri uwa Yesu. Hari uwakubwiye ko wowe Yesu atakwakira? Yesu arakwakira. Yesu aragushaka. Yaje gushaka no gutarura icyari cyaraziniye. Ageze kwa Zakayo. Haleluya, haleluya. Agera kwa Zakayo Yesu. Arangije kugerayo, Zakayo yurira igiti. Arangije kurira igiti, Yesu ahageze ararama. Suko munsi y'igiti hatara abandi. Hari abandi, ariko intego yari yo gushaka Zakayo. Intego niyo kugushaka kubera ko agukunda. Intego uyu munsi niyo guhagurutsa umuvunyi akakubwira ngo ngwino byose birarangiye. Yesu agera kwa Zakayo. Abantu barahagarara, abantu baravuga, abandi baravuga. Reba uko bajya bavuga muri karitsiye, reba ukuntu bajya bavuga impande n'impande, reba ukuntu bavuga se mu rusengero rusengeramo, reba ukuntu bavuga nyine. Ariko Yesu arangije arabitegereza, arababwira ngo naje gushaka no gutarura icyari cyarazimiye. Imana yacu nihimbazwe. Dushima Imana kwitajya yumva inkuru z'abantu. Dushima Imana kwitagira nk'uko abantu bareba. Dushima Yesu ko yaje kutwitangira. Dushima Yesu ko yaje kutureba akatukura aho abantu batadukura. Yesu nahimbazwe cyane. Icyubahiro ni kibi cy'Imana yacu, kandi Yesu nashyirwe hejuru. Yesu arabyigana. Yesu arabyigana cyane. Arabitegereza, arabareba, areba ukuntu bavuga. Umwe ati njye yaranyambuye, undi ati njyewe yanze kunyishura, undi ati njyewe. Arabitegereza, arabareba, asanga icyo si cyo cyangombwa. Icyo ashaka gukiza ni umutima wa Zakayo, kuko umutima niwo warebaga gusumbya ibindi. Kandi Yesu icyo barebagamo, yarebaga ko batekereje ku nyungu no ku mafaranga babereyemo, ariko Yesu inyungu ye byari umutima, kuko Yesu arimo byose. Haleluya, haleluya. Shaka Yesu mu mwanya wo kujaka ibindi. Ibyo ushaka nta Yesu bifite, ariko Yesu ushaka arimo ibyo ushaka. Izina ry'Uwiteka Imana nirihimbazwe. Ishaka Yesu arimo ibyo ushaka. Mu mwanya wo gushaka ibidafite Yesu, ngwino ushaka Yesu arimo ibyo ushaka. Yesu arimo ibyo ukeneye. Yesu arimo ibyo wifuza byose. Imana yacu nihimbazwe. Icyubahiro ni kibi cy'Imana bene data. Izina ry'Uwiteka Imana nirishimwe, kandi Imana nishirwe hejuru. Nuko arangije arababwira ati byose ibyo njye kureba. Ntabwo njye kureba ko harimo miliyoni ebyiri nangwa umunani. Ntabwo njye kureba ko yambuye banki. Ntabwo njye kureba ko yabaye igikebwa mu itorero. Ibyo ntabwo ari byo bimpagurukije kuza kureba. Njye kureba umutima wa Zakayo, kubera ko uwo mutima nawe narawucunguye. Uwo mutima nawugiriye ku musaraba. Uwo mutima ndawukunze. Uwo mutima ndawushaka kugira ngo tuzabane mu bwami. Mera Imana icyubahiro.
Haleluya, haleluya, haleluya. Nshuti yanjye, umutima wawe niwo Yesu ashaka. Kuruta ibindi byose bavuga. Abavuga bihorere bavuge. Ayiwe abaguhararika bareke. Abagusereza bihorere. Ni igihe cyabo nyine. Ni igihe cyareka bivugire. Ariko Yesu, impamvu nkubwira ngo shaka Yesu. Yesu arimo ibyo ushaka byose. Amen. Imana ni himbazwe. Yesu arimo ibyo ushaka byose. Apana gushaka ibitagira Yesu. Shaka Yesu arimo byose. Cyubahiro cy'ibikimana. Zakayo nawe arabitegereza arabareka. Aravuga ati ninshaka Yesu ngahirimba na gushaka Yesu azanyishyurira amadeni. Azamfasha kwishyura ba bandi bose. Azamfasha kurangiza byose. Arangije yurira igiti cy'umuvumo. Ntabwo Yesu yamwirengagije rero. Yesu yahereye ko nawe azabyigana. Hari abandi nabo bakeneraga Yesu ariko cyane umutima wa Zakayo uciye bugufi aravuga ati uyu mutima nawe reka nkafata nde uyu mutima nawe reka nkakorera nde uyu mutima sa nawe reka nkaba nkoze iki arangije aramubwira ati Zakayo ururuka uyu munsi narari wawe amen haleluya haleluya dushimiye Yesu reka abantu bakavuga akaza kurari wacu dushimiye Yesu uyu munsi umbwiye ngo ninze mbaganireze ku jambo rivuga ngo Yesu ahagurukije umuvuni avuga ngo aje kurari wawe aje kurangiza bya bindi wewe muho mutima icyo usabwa nuko muho mutima icyo usabwa nuko umwegera icyo usabwa nuko umukunda icyo usabwa nuko umva ko Yesu ari muri weho icyo nicyo Yesu ashaka mwegereza umutima wawe rero Zakayo nabarangije abyigana mu bandi aravuga ati njyewe rekanurira bitewe n'umutima wanjye urushye rekanurira nshake Yesu kurusha aba bandi bari mu muhanda Yesu nawe yamubonye imboni araza ararama deba hejuru aramubwira ati Zakayo ururuka uyu munsi ndarari wawe haleluya mera Imana icyubahiro ko uyu munsi yabonye umutima wawe ikabigwagurukirije umuvunyi akabaje kurari wawe mera Imana icyubahiro ko uyu munsi yakwitegereje akabona kumaze imisurira akabaje kurari wawe ngo guhanagura amarira mera Yesu icyubahiro ko yabonye agahinda kawe akakwitegereza agahugurutsa njyewe w'ingabire Tirifina ngo nze nkubwire ngo Yesu araje kandi aje kubirangiza byose Imana ni himbazwe. Cyubahiro ni kibi cy'Imana. Imana yacu ishirwe hejuru. Batangira kubwira Yesu bati Yesu ibya Zakayo ntitubyemera. Ibya Zakayo ntitubyumva. Zakayo yaranyambuye. Zakayo mfiti yaya. Maze Zakayo nawe Yesu yamukoze ku mutima. Haleluya, haleluya. Nshuti yanjye hari umunsi bizasobanuka. Hari umunsi bizarangira byose. Hari umunsi byose bizavaho. Maze Zakayo arabinduka arabareba. Arabitegereza. Habwiye ati aba bantu subundi ko Yesu yamaze kumbwira ngo nuruke ndarariwe ararari wanjye ubundi bitwaye iki reka mbabwire ko nambuye wese ndamuri hakane ntacyo bitwaye uwo nambuye wese ndamuri hakane kandi nuwo ntambuye ndamuhereza kubera ko ubuntu bw'Imana bwari bwamaje kugera muri Zakayo twemereye Yesu twemereye Yesu haleluya haleluya twemereye Yesu uyu mwanya twemereye Yesu Yesu nagera muri twebwe nta na kimwe atazakora Yesu nagera muri twe nta na kimwe atazarangiza nakubwiraga ngo rero tuzi umutima wawe humura Yesu aragukunda humura Yesu aragushaka mwegere icyo usabwa n'ukumwegera icyo usabwa n'ugusenga icyo usabwa n'ugukuba amavi icyo usabwa n'ugupfukama icyo usabwa n'ukunihira Yesu nuko abisiraheli baratakamba baraniha baratakamba na Zakayo yaramaze igihe arira arira mu mutima ati nubwo ibyaha byanjye ari byinshi nubwo hari abo mbereyemo amadeni nubwo hari abo nambuye nubwo hari abo ntarishura yari umukoresha wiko kandi yari afite byinshi ariko Yesu arangije ageze iwe aravuga ati Yesu uburyohe bwawe bugeze muri njye aba bantu bose ngiye kubishura kandi nta n'umwe ndi busigare mideni ayo magambo yaranejeje cyane icyubahiro cy'Imana nawe Yesu uri kunihira araje muri bya bindi araje birangize araje abikore byose ko Yesu twamaje kumva ko ahagurukije umuvunyi kandi umuvunyi ahagurukije haleluya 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 ahagurukije umuvunyi umuvunyi akimara guhaguruka rero aje kurangiza bya bindi byose wabonaga ko bitazemera nshuti yanjye igikuru ni ukugara umutima ukegera Yesu Yesu uwo ngo twamenye kandi twakurikiye ni umugabo w'intwari
numugabo ugira neza numugabo usiga umuntu agacya numugabo utanga isura numugabo ugukura mu muryango mubi akagushira mu muryango mwiza numugabo uguha inshuti numugabo uguha imiryango numugabo uguha abana utabafite numugabo ukurebera abantu batakurebera numugabo ukora ibyananiye abaganga wazengurutse abaganga bakakubwira bati ntuzabyara ariko wasenga agahagurutse umuvunyi akaza akakubwira ngo ugiye kubyara mu izina rya Yesu warangiza ukabyara agahagurutse umuvunyi akaza akakubwira ngo yamaguru warwaye akanga gukira arakize agahagurutse umuvunyi bitewe nuko wasenze bitewe nuko abaye imbere y'Imana agahagurutse umuvunyi akaza akakubwira ngo uhereye aka kanya nduwiteka mvuganye nawe ibi nibi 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 ibyose ndabirangije kuko nitwa Imana hari cyo bavuganye n'Imana haleluya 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 warucitse intege garuka Yesu aracyakora ibuka ibyo yakoze mu gihe cyashize ibuka bya bindi hahandi waruri ibuka bya bindi warurimo ibuka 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 ura rudasinziye ibuka ibitekerezo byakubanye byinshi ari aho dushingira tuvuga ngo iyakoze biriye izongera ikore n'ibindi kandi cyatumye ibikora icyo gihe nuko n'ubundi yahagurukije umuvuni bitewe no gusenga yahagurukije umuvuni icyo gihe n'uyu munsi umuvuni arahari haleluya ntabwo yamuhagurukije mu gihe cy'abisiraheli abisiraheli ntibahari ahubwo turi mu gihe cyabo abisiraheli ntibazagaruka nitwe duhari nitwe turiho menya ngo uwiteka guhagurukirije umuvunyi nshuti yanjye wararwaye uba mu bitaro ubayemo igihe kinini cyane uwiteka guhagurukirije umuvunyi umaze imyaka myinshi bakubwira ngo burira ntibucya uwiteka guhagurukirije umuvunyi umaze igihe kinini ubona ko bigucikiyeho uwiteka arambwiye ngo nkubwire ngo ahagurukije umuvunyi ahagurukije umuvunyi ahagurukije umuvunyi haleluya haleluya nshuti z'umusaraba haleluya haleluya Yesu ahagurukije umuvunyi ubyumve neza ko Yesu ahagurukije umuvunyi Yesu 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 ahagurukije umuvunyi ntabwo mbizi niba ubyumva ntabwo mbizi niba ubireba ntabwo mbizi niba bikuryohe ntabwo mbizi ariko ndagira ngo nkubwire ngo bikuryohere wumve uburyohe bwa Yesu wumve ko Yesu adukunda ahagurukije umuvunyi muri ya miryango yakwanze ahagurukije umuvunyi hahandi usengera baguteragirana ahagurukije umuvunyi hahandi bakureba bakabona ko weho ntacyo uzimarira ahagurukije umuvunyi hahandi bakubwira ngo nta jambo baguha ahagurukije umuvunyi hahandi baguhagaritse hahandi baguciye Yesu ahagurukije umuvunyi muri bya bindi umuvunyi arahagurutse icyubahiro kibi cy'Imana Imana nihimbazwe Yesu nashyirwe hejuru cyane Imana yacu ihagurukije umuvunyi hahandi wabonaga nta jambo Yesu ahagurukije umuvunyi hahandi wabonaga ko nta uzakuburanira ahagurukije umuvunyi hahandi wabonaga kuri igicibwa ahagurukije umuvunyi hahandi wabonaga ko ibyawe bitazasobanuka ahagurukije umuvunyi hahandi umaze imyaka myinshi byarakuyobeye ahagurukije umuvunyi Imana nihimbazwe n'icyubahiro n'ikibi cy'Imana haleluya haleluya naranezerewe Imana ikimara kumpa ayo magambo ndavuga ngo Yesu uradukunda ariko Yesu naguha iki nagukorera iki Yesu nushirwe hejuru wowe ukitegereza ko dukeneye umuvunyi bitewe nuko twagutakambiye twagusenze twatabaje twagiye mu butayu twagiye mu buvumo twagiye ahantu hatandukanye ku misozi itandukanye twasengeye iwacu mu ngo twasengeye mu byumba byacu Yesu arabyitegereza ahagurutse umuvunyi erega no muri korona yahagurukije umuvunyi turi muri guma mu rugo Imana nihimbazwe Yesu arabireba arabyitegereza turatakamba uri mu rugo iwawe nanjye ndi mu rugo turi muri korona muri guma mu rugo umuntu adatambuka umuntu atagenda bikomeye tutafite aho duhahira umuntu atarya byaranze ariko dutakambira Uwiteka haleluya haleluya
tumaje gutakambira uwiteka ahagurutse umuvunyi yakabyara nashirwe hejuru reka tumuhe icyubahiro kuko aragikwibi nahimbazwe ari mu buturo bwo bwera icyubahiro cye nacyakire kuko aragikwiriye nikimugarukire nahimbazwe cyane aduhagurukiriza umuvunyi nacyagiye muri bya bindi yagwagurukirije umuvunyi muri bya bindi yagwagurukirije umuvunyi ayiwe reba udafite uruvugiro yagwagurukirije umuvunyi nahimbazwe uyu munsi wa none yagwagurukirije umuvunyi urabyara yagwagurukirije umuvunyi ubyara byanze ahagurutse umuvunyi ubyara neza biremera yagwagurukirije umuvunyi ugeze kuri dosiye ya nyuma yesa ahagurutse umuvunyi biremera arabirangiza wa munsi bitekerezeho neza hari byo wahuye nabyo ubona kugiye muri koma birangiye ariko hamwe no gusenga ya masengesho wasenze yesa guhagurukiriza umuvuni uyu munsi yongeye kumbwira ngo genda ubabwire muri bya bindi bibagoye muri bya bindi bibayobeye muri bya bindi biri gucicikana muri za nkuru ziri ku bya bindi babwire ngo mpagurukije umuvuni amen haleluya haleluya ahagurukije umuvuni witeguye kumwakira uramwakiriye ngende aramwakiriye namaje kwakira umuvunyi ngewe nakiye umuvunyi ngewe imana nihimbazwe cyane nakiye umuvunyi arahaguruka uyu munsi ari mu byanjye nawe wakiye umuvunyi niba umwakiye imana niguha umugisha niba umwakiye imana nihimbazwe niba umwakiye yesu nagugirire neza mu buryo umwakiyemo kandi asubize icyo umutima wawe ushaka niba umwakiriye ikindi gihe uzabuvuga gukomera kw'Imana niba umwakiriye uzabuhagarara hamwe uvuga ko Imana igira neza kuruta ukuntu abantu bagira neza Imana nihimbazwe cyane turamushimiye Yesu ko ari umugabo w'intwari turamushimiye Yesu ko turebera aho tutareba turamushimiye Yesu ko dutekerereza turamushimiye Yesu ko tugiriye neza muri iki gihe turamushimiye Yesu ko tubereye inshuti turamushimiye Yesu ko tubereye intwari turamushimiye Yesu ko ahagurukije umuvunyi turamushimiye Yesu haleluya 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 turamushimiye Yesu nashimwe nashirwa hejuru Yesu wacu kandi reka tumwamamaze Yesu ni yamamare nimureke tuvuga Yesu nta kindi nta zindi nyungu tugamije nimureke tuvuga Yesu nta kindi nta bindi nimureke tuvuga Yesu neza nge nzamuvuga neza kubera ko amagurukirije umuvunyi amen haleluya amagurukirije umuvunyi Yesu umuvunyi yamaje kugera mu byanjye umuvunyi ari kubikora umuvunyi ari kubiringaniza nzavuga Yesu neza Yesu ntekerereje ko nkeneye umuvunyi ahimbazwe Yesu nahimbazwe cyane umuvunyi ariko nawe tekereza umuvunyi ubusanzwe umuvunyi uramuzi mu buryo bwa leta mu buryo bw'ubuyobozi umuvunyi umuzi neza ayo magambo none ari muri bibiliya mu jambo ryera mu bacamanzi bice bitatu ku murongo wa 15 abisiraheli batakambira uwiteka kimara kumva gutaka kwabo ahagurutse umuvunyi ahudi mwene gera haleluya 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 imana nihimbazwe aramuhagurukije aje bidasanzwe kandi atwariye imoso ntabwo atwariye indyo nkuko abandi batwara imbunda za gisirikare nkuko abapolisi bari ku muhanda bambariye iburyo nkuko abandi bahabwa amapeti ukabuze ngo iry'ibumoso aricyo risobanura n'iry'iburyo Yesu nawe rero ahagurukije umuvunyi imaze atwarira imoso bivuga ngo bidasanzwe ahagurutse mu buryo budasanzwe ahagurutse gukora bidasanzwe akoze bitandukanye n'uko abandi bakora akoze bitandukanye n'uko abandi babitekerezaga ahagurukiye imoso tumwakire amen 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 haleluya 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 nkunda Yesu uduhagurukirije umuvunyi agatwarira imoso ariko nawe byumve aje bidasanzwe aje mu buryo budasanzwe muri bya bindi byawe akira Yesu Imana nihimbazwe icyubahiro kibi cy'Imana yacu nababwiraga ko Imana idukunda kandi Imana ikwitayeho aho waba uri hose Imana ikwitayeho
waba uri muri gereza Imana ikwitayeho, waba uri mu bitaro Imana ikwitayeho, waba urwaye Imana ikwitayeho, waba uri gucuruza Imana ikwitayeho, waba uri mu murimo wa Yesu uhagazemo neza Imana ikwitayeho. Waba uri hahandi hubona ko abantu babona ko byawe byarangiye, Imana iguhagurukirije umuvunyi. Cyubahiro kibi cy'Imana, izina ry'Uwiteka Imana rishirwe hejuru. Imana yacu ni ihabwe icyubahiro kandi icyubahiro kigarukire, kuko ari iri ku ngoma iteka ryose. Imana yacu ni ibampera umugisha. Numvaga ko tuganiye kuri ayo magambo y'Imana, ko Imana yari yambwiye muri iyi minsi ngo ninyazaniye ababwire ko ihagurukije umuvunyi mu buryo budasanzwe. Mwakire rero ko nanjye namaje kumwakira mu mutima, kandi ari gukora mu bana, ari gukora ku mugabo, ari gukora mu ishuri, abana bari kwigira, ari gukora ahagurukije umuvunyi. Urubyaro rwarakunaniye ariko ahagurukije umuvunyi. Byumve neza ko ahagurukije umuvunyi, kandi atwariye imoso aje bidasanzwe. Ariko nawe tekereza imoso. Ubusanzwe iyo umwana yandikisha imoso bajya bamukubita ngo ntiyandikishe indyo, ariko umwana ukoresha imoso cyane bamwita umuhanga. Ko njya mbibona ku mutware wanjye akoresha imoso byose, njya mbibona rero. Rero ahagurukije umuvunyi kandi atwariye imoso. Atwariye imoso bivuga ngo atwariye imoso aje bidasanzwe. Cyubahiro ni kibi cy'Imana, izina ry'Uwiteka Imana rishirwe hejuru. Ni Imana niba mpera umugisha kubwo kwakira amagambo y'Imana. Imana niba mpera umugisha kubwo kunezerwa Imana. Imana niba mpera umugisha kubwo kumva ubutumwa bwiza bw'Imana bwa Yesu Kristo. Ntabwo ari njyewe, ahubwo ni Yesu ukorera muri njyewe. Ntabwo ari njye, ni Yesu wantumye ngo nze mbabwire ko ahagurukije umuvunyi. Ntabwo ari njye, ni Yesu nsenze muri iyi minsi nanjye mbonye ko ahagurukije umuvunyi ku byanjye. Umbwiye ngo nimbabwire, araje ntabwo azatinda. Va muri ubwo bwihebe, wakire Yesu nk'umwami n'Umukiza. Reka dusenge Imana. Turagushimye Nyagasani Imana yacu, izina ryawe ryiza nirishigwe hejuru. Cyubahiro cyawe n'ikiganza. Himbazwa Nyagora ku ngoma Imana, himbazwa. Himbazwa wowe utureberaho aho tutareba. Himbazwa wowe udutekerereza. Himbazwa ntitwari beza. Mwami Yesu urangije utugira ku musaraba. Urangije uva amaraso menshi. Maraso yawe abaye igiciro. Maraso yawe ni meza cyane. Maraso yawe ageze mu mitima yacu tukwakiye, aratweza. Aratweza dukura mu bubata bwa Satani. Aratweza, aradutunganya. Twumva kukwakira, twumva kukwemerera, twumva kukuvugira no kugukorera. Nuhimbazwe Yesu, nushirwe hejuru. Nsengeye imitima yacu iri jambo, nsengeye imitima yacu aya magambo Mana, nsengeye imitima kugira ngo uyigirire neza. Abihebye Yesu nubagirire neza, abarwayi nubakize, abatabyara nibabyare mu izina rya Yesu Kristo. Abimanza nuzirangize, ushoboye byose Yesu. Hari ugeze kuri finali ya nyuma, agiye guterezwa ibye, uwo ni umutabara, umugirire neza. Nzira zawe zirahari, rwagurukije umuvunyi ntacyo tukibaye. Haleluya, haleluya, haleluya. Ubwo hagurukije umuvunyi ntacyo tukibaye. Ubwo hagurukije umuvunyi turatabawe. Ubwo hagurukije umuvunyi twakiriye ibyacu. Ubwo hagurukije umuvunyi tubayeho. Kubera ko watwonye gusenga kwacu, ukaba uhagurukije umuvunyi. Turagushimiye, dushimiye imbabazi zawe, dushimiye urukundo rwawe, kandi tushimiye agakiza kawe umanuye mu mitima yacu. Natwe tuzakunambaho iteka, ntituzakureka. Natwe ntituzakuvaho. Tukubonye turusha Yesu, uraturuhura, dukura mu byaha bitandukanye. Nuhimbazwe rero, uduhe isura tutari dufite isura. Utugiriye neza mu gihe Mwami Imana twebwe twabonaga bidashoboka, ariko Yesu uravuga ngo birashoboka. Urakoze Yesu. Nsenge imitima yakiyira ijambo. Yesu ngo uyihe umugisha, kandi uyihe kugubwa neza. Byose ni mu izina rya Yesu. Amen. Imana nihimbazwe. Kuri nomero kubankeneye ni 0 7 3 19 6 1. Ndongera kubisubiramo, ni 0 7 3 19 6 1. Imana nibampera umugisha. Murakoze mu izina rya Yesu.